Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri uyu mwanya tugiye kugezwaho raporo y'ibyavuye mu ibara rusange by'abaturage n'imiturire rya gatanu. Turagezwaho iyo raporo na Bwana Yusuf Murangwa, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurisha mibare. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuduha uyu mwanya kugira ngo tubagezeho ibyavuye mu ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire twakoze umwaka ushize. Ibarura ry'abaturage n'imiturire rigamije kuduha umubare nyawo w'abatuye u Rwanda bose, uko batuye n'imibereho yabo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyi mibare izadufasha cyane mu igenamigambi. Ibarura ryagaragaje ko Abanyarwanda ari 13,246,394 mu mwaka w'ibihumbi 2022 bavuye kuri 10,515,973 mu mwaka w'ibihumbi 2012. Ni ukuvuga ko mu myaka icumi ishize Abanyarwanda twiyongeyeho 2,207,000. Abagore nibo benshi ku rugero rwa 51.5%, abagabo bo ni 48.5%. Abanyarwanda benshi batuye mu cyaro ku rugero rwa 72.1%, abatuye mu mujyi bo ni 27.9%. Intara y'Iburasirazuba niyo ituwe cyane n'abantu 3,000,000, hagakurikira amajyepfo 3,000,000, intara y'Iburengerazuba 2,000,000, majyaruguru 2,000,000. Umujyi wa Kigali wo utuwe n'abantu 1,007,000, ariko aba ni abantu batuye mu mujyi wa Kigali, ariko ku manywa hari abandi benshi bava mu tundi turere twegereye umujyi wa Kigali baza gukorera mu mujyi wa Kigali. Ibarura rigaragaza ko ubucucike mu Rwanda buri hejuru cyane tugereranyije n'ibindi bihugu byo mu karere, kandi imibare ikagaragaza ko uko umubare w'Abanyarwanda wiyongera ni nako ubucucike nabo buzagenda buzamuka. Tuzava ku bantu 553 batuye kuri one kilometer squared, tugere ku bantu hafi 894 batuye kuri kilometer imwe, one kilometer squared, mu mwaka w'ibihumbi 2052. Uyu mubare uri hejuru cyane tugereranyije n'ibindi bihugu mu karere. Urugero, Tanzania na abantu 67, muri Kenya na abantu 92, Uganda ni 229, igihugu cy'u Burundi cyo gifite ubucucike nabo buri hejuru. Ariko ahangaha hari n'ibindi bihugu nka Singapore bafite ubucucike buri hejuru cyane burenga 8,000, na Hong Kong bafite ubucucike burenga 7,000, kandi nta kibazo bafite. Impamvu batafite ikibazo ni kubera igenamigambi ryiza ribafasha kugira ngo bature neza, bakore n'ibindi byose bikenewe neza. Umubare w'abantu bafite imyaka yo gukora bari hagati y'imyaka 16 n'imyaka 64 uzakomeza kuzamuka wiyongera cyane kugeza aho uzaba ari umubare munini tugereranyije abantu bakiri bato cyane n'abantu bakuze cyane. Ibi ni byiza, bizaduha amahirwe meza cyane y'ubukungu mu gihe aba bantu tubateguye neza tukanabashakira akazi keza bagomba gukora. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitutabikora, nitutabategura neza, ariko nabo babigizemo uruhare, nabo bakifasha bizaba ari ikibazo.
nago bazaba bafite ubushobozi nakazi bizaba ari ikibazo ku gihugu ariko no kuri bo. Imibare itwereka ko icyizere cyo kubaho nyakuba Perezida wa Repubulika ibi wabikomojeho icyizere cyo kubaho tumaze imyaka 20 kizamuka. Ubu tukaba tugeze ku myaka hafi 70 ni 69 n'ibice 6 ariko uyu mubare ni wo mu kwezi kwa 8 umwaka ushize. Ubu ngubu turi ku myaka 70 tuvuye ku myaka 51 mu mwaka w'2002. Kandi mbere yaho nyakuba Perezida wa Repubulika nk'uko abivuze uyu mubare wari uri hasi cyane, wari uri 40 myaka 46 n'ibice 4 irazamuka ariko nago yazamukaga neza. Dutangira mu mwaka w'2002 turi kuri 50 mu myaka 51 n'ibice 2 ubu ngubu nk'uko nari nabivuze tugeze ku myaka hafi 70. Ibi bigaragaza ko gahunda nyinshi z'imibereho myiza y'abaturage zirimo ziratanga umusaruro. Ni gahunda nyinshi zo mu buvuzi, mu buzima, mu mirire myiza, amazi meza n'isuku, gahunda nyinshi. Umubare w'abana babarwa ku mugore umwe nawo urimo uragabanuka neza bijyanye na gahunda dufite y'igihugu yo kuboneza urubyaro. Ubu ngubu umugore umwe akaba abarwaho abana 3 n'ibice 6 ariko nyakuba Perezida wa Repubulika nta bana b'ibice babaho hano turashaka kuvuga hagati y'abana 3 n'abana 4 kandi tukaba tuvuye ku bana 8, 7, 6 mu myaka ishize. Ibi nabyo ni byiza ariko uyu mubare nawo tuzawukurikirana hafi kugira ngo ntuzamanuke cyane. Numanuka cyane nabyo haraho bizagera bikaba ikibazo. Mu myaka ishize abanyarwanda bimuse cyane bajya mu ntara y'Iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali. Mu ntara y'Iburasirazuba intara y'Iburasirazuba yakiriye abantu 948,000. Umujyi wa Kigali wo wakiriye abantu 800,336. Hari igipimo cy'ingenzi cyane kitwa net attendance rate. Ni igipimo kigaragaza umubare w'abana batangirira igihe amashuri ariko bakanarangiriza igihe. Abana bagomba gutangira amashuri abanza primary schools bafite imyaka 6 bakarangiza bafite imyaka 11 bakanatangira amashuri yisumbuye secondary schools bafite imyaka 12 bakarangiza bafite imyaka 17. Muri primary abana benshi bigira igihe ku rugero rwa 89 n'ibice 3 ariko muri secondary schools benshi baratinda nago bigira igihe. Abigira igihe ni 22 n'ibice 3%. Tukiri ku mashuri cyangwa tukiri ku burezi imibare itwereka ko abanyarwanda badafite amashuri n'abanyarwanda bafite amashuri make primary education uyu mubare urimo uragenda ugabanuka. Umubare w'abanyarwanda badafite amashuri n'umubare w'abanyarwanda bafite amashuri makeya umubare urimo uragenda ugabanuka. Mu mibare ibi ni byiza. Hanyuma abafite amashuri yisumbuye secondary school ukagenda uzamuka turava kuri 5.9%. Ubu ngubu tukaba turi kuri 15.1%. Ku ruhande rumwe ni byiza birimo birazamuka turimo turava kure ariko n'ubundi turacyari kure. Twajya kuri university umubare ugaragaza ko turi kuri 3.3%. Naho turimo turava kure kuri 0.5%. Muri rusange mu bijyanye n'amashuri abanyarwanda bafite urugendo ni rurerure cyane kubera ko abafite amashuri ya secondary education na university baracyari bake cyane.
abanyarwanda benshi bakora akazi k'ubuhinzi ku rugero rwa 53 n'ibice 4 abandi benshi bakora akazi k'ubucuruzi 9% akazi ko kubaka 7% inganda abakora mu nganda 4.3% abakora transporto 4.1% abandi bakora indi mirimo nayo imibare irahari ariko iragenda igabanuka nyakuba president wa republika mu bipimo byinshi dukurikirana harimo n'isakaro isakaro ni igipimo cy'ingenzi cyane kandi abanyarwanda benshi ubu ngubu basakaza amabati ku rugero rwa 74 1% abandi basakaza amategura nta nyakati twabonye muri iri barura gukoresha amabati byariyongereye cyane ibi bikaba bigaragaza ko ubushobozi bw'abanyarwanda buragenda bwiyongera kubijyanye n'amazi nk'uko twabyumvise muri raporo n'izindi raporo tuzi hari ibintu byinshi byakozwe ariko nyakubahwa president wa republika nk'uko imibare ibigaragaza mu buryo bwimbitse n'abanyarwanda ingo 17 9% babona amazi mu ngo zabo aho batuye ku buryo bitabafata umwanya wo kubona amazi abandi bagera kuri 46.6% bo bayabona bavoma ariko bikabafata iminota iri munsi y'iminota 30 abandi bagera kuri 35.4% amazi bayabona bakoze urugendo rurengeje iminota 30 ku bijyanye n'amasanyarazi umubare w'abanyarwanda bacana amasanyarazi mu ngo nawe wariyongereye cyane ubu ngubu abanyarwanda bacana amasanyarazi ni 61% ariko hano nk'uko mubibona tuvuye kure cyane mu mwaka w'2022 twari dufite 5% gusa hanyuma mu mwaka w'2012 17.7% mu myaka 10 ishize abacana amasanyarazi bariyongereye cyane ingo zifite telefoni nazo zariyongereye cyane ubu ngubu ingo hafi 78.1% bafite telefoni kandi nk'uko turimo kubibona mu ntara zose uyu mubare uri hejuru mu mwaka w'2022 ingo zari zifite telefoni zari nkeya cyane ku gipimo cy'2 3% kwijana ariko nubwo abantu benshi bafite telefoni hari ikibazo mu gukoresha internet ingo cyangwa abanyarwanda bakoresha internet baracyari bake ku gipimo cya 22.8% ariko ahangaha turagerageje guhuza imibare tubona ko ahanini biterwa n'ubushobozi bukeya bwo gukoresha internet twarabihuje tubihuza n'amashuri abantu bafite dusanga ari ikibazo cyane kijyanye n'ubushobozi bw'ubumenyi ariko internet yo mu gihugu cyose internet irahari ingo zigera kuri 69% azifite ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bamwe barahinga gusa abandi bakorora gusa ariko benshi barabihuza benshi bagera muri abo ngabo hafi 64.2% barabihuza nyakubahwa president wa republika mu gusoza ini mibare mike yanahisemo ariko imibare myinshi imwe iri mu dutabo twatanze iyindi twayishyize kuri internet nituva hano ababishoboye baraza kwisanga kuri internet mu gusoza hari ibintu by'ingenzi byiza iyi mibare igaragaza icyambere icyizere cyo kubaho cyariyongereye cyane ubu ngubu turi ku myaka hafi 70 tuvuye ku myaka 51 imyaka 20 ishize ibi bivuze ko gahunda nyinshi zagiye zishyirwaho z'imibereho myiza y'abanyarwanda zaratanze umusaruro kandi zirakomeza gutanga umusaruro icya kabiri
ubushobozi bw'abanyarwanda burimo buriyongera. Ibi turabibona cyane mu buryo batuye amazu babamo arimo aragenda arushaho kuba meza, agasakarwa neza. Iki ni igipimo gikomeye cyane kigaragaza ko ubushobozi bw'abanyarwanda burimo buriyongera. Benshi nk'uko twabibonye bafite umuriro, bagenda barushaho kubona amazi, bafite telefoni, bafite za radio n'ibindi byinshi. Icya gatatu, umubare w'abanyarwanda uri kwiyongera neza bijyanye na gahunda y'igihugu yo kuringaniza urubyaro. Impfu z'imburagihe, impfu z'abana bato, impfu z'ababyeyi, impfu z'urubyiruko zaragabanutse cyane. Ibi bikaba bitanga icyizere. Ariko nanone hari ibyo tugomba kwitaho. Icya mbere, nubwo twabonye ko ibipimo byinshi byagiye birushaho kuba byiza, ariko twanabibonye ko hari ibintu byinshi bitaragerwaho. Twabibonye mu mazi, twabibonye amasenyarazi, twabibonye ahantu henshi. Hari ibintu byinshi bitaragerwaho. Haracyari akazi kenshi mu nzego zose, ntago tugomba kwirara. Icya kabiri cy'ingenzi tugomba kwitaho, abana benshi ntago batangirira amashuri igihe. Batangira amashuri batinze. Abana nk'uko nari nabivuze mbere, bagomba gutangira amashuri ya primary school bafite imyaka 6, bakanatangira amashuri ya secondary schools bafite imyaka 12. Kandi icy'ingenzi cyane, bakiga ibikenewe ku isoko ry'umurimo. Icya gatatu, twabonye ko mu Rwanda ubucucike buri hejuru. Hano birasaba igenamigambi rinoze rijyanye n'imiturire, ridufasha mu buhinzi no kubungabunga ibidukikije. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nongeye kubashimira cyane kuri uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tubagezeho iyi mibare. Murakoze cyane. Arakoze kuri raporo atugejejeho itugaragariza aho duhagaze.